Tubahaye ikaze kuri Digital Wealth Rwanda. Uyu munsi rero tubafitiye ikiganiro cyiza cyane, ariko mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina nagira ngo banisuhuze mugenzi wanjye Samuel mwaramutse neza. Turaho neza, dufite n'umutumirwa w'umujene rwose muri iyo domaine tugiye kuvugaho, yitwa Fraterne, nawe turamusuhuje. Urakoze cyane. Uyu munsi rero topic yacu ni ku no uburyo bwo gukorera amafaranga online, ko twaje gusanga mu kirere naho haba amafaranga atari makeya. Ni kubwa ibyo rero tubafite ikiganiro cyiza cyane ku bijyanye na crypto trading. Crypto trading akaba ari umwuga mwiza umuntu yakora, nk'uko umuntu umwe ahitamo kuba umuganga, undi agahitamo kuba umushoferi, undi agahitamo kuba donc yahitamo domaine runaka ariko akayikunda kandi bikaza kurangira inamukijije. Ni domaine nziza yakiza umuntu rwose akagera ku rundi rwego. Wenda twatangira Samuel agira byinshi byimbitse ayitubwiraho. Urakoze cyane Serge, nanjye mbanje gusuhuza uyu mutumirwa wacu. Ikiganiro cy'uyu munsi kiraza kuryoha ndakeka rwose. Ni byiza. Nk'uko yari abivuze rero, crypto trading niba ari trading koko ikorerwa online, ikaba irimo amafaranga, urumva harimo na produits zitandukanye, ko birashoboka rwose. Ndakeka niko mbyumva nanjye kandi nako biri. Nk'uko wajya mu isoko ukabona produits nyinshi, no muri crypto trading iryo soko wasangamo produits nyinshi. So izo digital assets rero, izo crypto, harimo ibice zifite type zitandukanye. Dufitemo izo bita tokens, tukagiramo n'izo bita coins. Ese umuntu ashobora kwibaza uti ku kimwe usanga bayita coin, indi bakayita token, si ibyo bintu bitandukaniye he? Kuko ushobora kujya mu isoko ugasanga ibicuruzwa bitandukanye, ariko wenda bishobora no gukora akazi kamwe, ariko kimwe gitandukanye n'ikindi bitewe. Iyo bayita rero coin, ari uko yifitiye blockchain yayo yihariye, ku buryo tekinoloji yayo yubatse ku buryo bwayo buri independent, butandukanye no kujya gutira. Urabona hari izindi bita tokens ariko usanga zarubakiwe ku zindi blockchain. Nk'uko twibukiranye ubushize, blockchain twasanze ari database iri kodingwamo transaction z'izo assets ziri digital. Ubwo rero hari igihe usanga hari ama blockchain nka Ethereum usanga yemerera n'abandi gucomekaho bagakora ama tokens yabo. Hakavuka ibyo izo bita ERC20, ku buryo ushobora kuyubakiraho nawe ugakora produit yawe, nawe ukayijyana ku ma exchange bakajya bayitradinga nk'uko batradinga izindi muri crypto trading, naho hagakorerwa amafaranga muri ubwo buryo. So izo ni zimwe mu ncamake z'amatype y'amatypes y'ama crypto cyangwa ama digital assets dufite muri isi. Ndakeka rero twasubira kuri Serge. Murakoze cyane Samuel, arakoze. Mu by'ukuri muri crypto trading igikoreshwamo ni crypto n'ubundi, cyangwa se digital currencies, cyangwa se bamwe bavuga cryptocurrencies. Ariko hari uburyo butandukanye umuntu ashobora kuzikoresha anazibyaza umusaruro. Hari ubwo nari nabakusanyirije wenda ngira ngo mbagezeho. Muri izo crypto, uburyo bumwe bwa mbere umuntu ashobora gukoresha hari ibyo bita buy and holding. Ni ukuvuga ngo ushobora kugira iyo ugura cyangwa se izo ugura nkeya ukazimarana igihe runaka, bitewe n'uko, reka twibutse abantu ko ibi bintu nanone ari ibintu umuntu akora yarabyize akabanza akabigiraho ubumenyi bwimbitse, kugira ngo hatabaho guhubuka no gukora ikosa runaka. Biba byiza iyo domaine uyirimo warabanje kubyiga koko. Ubwo ni ukuvuga ngo izo watunze rero ukaziholdinga ukazimarana igihe, ubwo ni uburyo bumwe umuntu ashobora gukoresha bukamwinjiriza. Hari ubundi buryo bwitwa staking, ukazistakinga ku byo bita wallets zitandukanye. Hari amasoko atandukanye, ubwo byo bita exchangers zifasha muri ako kazi ko gukora staking. Ubwo ni uburyo bwo gufata za crypto ukazibitsa nk'iyo exchanger cyangwa se iryo soko, hanyuma bakajya bagira uburyo bakungukira. Harimo amasoko akomeye cyane ku isi akora nk'ibyo, harimo Binance, hakabamo izo bita za Coinbase, izo bita za Kraken, izo bita za KuCoin,
n'izindi zitandukanye forex aha yes cyane rwose za poloniex nubwo ngo tuzaraza kubereka neza urwo rutonde rw'ayo masoko abantu baze kuyirebera nabo bashobore kuyasoma hanyuma bayakoreho n'ubushakashatsi nabo ku giti cyabo urwo rutonde tubwi hari nya Afrika zirimo kugeza ubu ayo masoko narimvuze kugeza ubu nta nta nya Afrika ndimo kubonamo ariko mugenzi wanjye sinzi niba kushakashatsi yakoze hariyo muri Afrika yabonyemo ishobora gufasha abantu gukora staking ariko exchange ama exchange atandukanye ariko wende icyo ngicyo tuzakirebaho nacyo by'umwihariko ayo twashoboye kubona menshi na y'Iburayi ndetse no mu yindi migabane ubundi buryo rero ushobora gukoresha bwa gatatu kugira ngo ngukire muri za crypto hari byo bita buy and hold cryptos for dividends ukuvuga ngo urazigura ukazigumana ariko ukajya uhembwa byo bita ama dividend hari crypto zizagufasha gukora ibyo harimo iyo bita neo harimo iyo bita nexo hari niyo bita kucoin ubwo kugira ngo umuntu amenye ayo ma crypto neza yajya kuri coin market cap niho hantu hari umuntu ashobora gukura nandi makuru yimbitse kubijyanye n'ama crypto n'imiterere yayo ubundi buryo bwa kane nabwira abantu harimo byo bita day trading of cryptos kuya trading cyangwa se kuyacuruza uyu mutumirwa wacu umujene nibyo bintu akora by'umwuga araza kujya rwose ni deep abijyemo neza babona ko akakazi kugakora ntago bisaba kuvungana donc sa kubukuza cyangwa se ubundi bunararibonye buhambaye ahubwo n'umuntu w'umujene nk'uyu nguyu murimo kubona arabikora kandi araza kutubwira amakuru menshi kuri iyi domaine ubwo rero iyo day trading cyangwa se crypto trading umunsi ku wundi no uburyo ushobora gukoresha donc ucuruza ayo mafaranga kandi bikarangira urimo kunguka rwose buri munsi ukajya utana inyungu amasoko atandukanye ushobora gukoreraho meza kurusha andi harimo Binance harimo KuCoin hari zo bitaza za Bitforex yego Bitmex za Coinbit n'izindi za Bybit urumva ko ba ni nyinshi zitandukanye aho nawo nahantu wakorera crypto trading kandi bikaza kura ubona uburyo bone mbabwiye butandukanye wenda na girasama kagira n'ikindi arenzaho murako ya urakoze cyane ubwo tumenye amasoko rwose umuntu ashobora kujya hagahahiraho mu bushakashatsi twakoze ubushize twabwiye ko hari amasoko arenga 2020 hirya no hino ku isi aho ushobora kujya uga tradinga iyo crypto trading yawe ikakubyarira umugati wa buri munsi reka tubaze uyu mujene tubona hano ese koko crypto trading ni umwuga wagutunga ese ni wo gutunze cyangwa harahandukura yes murakoze cyane mu byukuri uyu ni umwuga ngiye mazemo nk'umwaka ngerageza gukorera ubushakashatsi kugira ngo menye ese ibi bintu ni ibiki ese ibi bintu bya crypto kuko iyo ugiye nko mu bihugu bya Singapore za Estonia za China usanga abana b'imyaka guhera kuri 20-18 hari umwana ndimo ndeba w'umumiliyoneri witwa Eric Beckens ashobora kuba byibuze amake ashobora gukorera ku munsi ari amadolari 200 make cyane ari 200,000 ugasanga harimo abantu bakora amafaranga menshi muri bino bintu kubera iki kubera ko bagize ute babyize so ikintu rero navuga uyu mwuga ngiyewe byibuze ntamaze nk'amezi atandatu nkora as professional mvuga ntimugize mono choice hari ibindi nari nsanzwe nkora nari tumenyereye hano mu Rwanda ibintu bya network ariko noneho nza kumenya ese ibi bintu ni ibiki bya kwibuto mu by'ukuri ese umuntu ashobora kuba yagira ute yabikuramo ibyo kurya so ni ukuvuga ngo ngiye uyu munsi mfite n'ishuri nigisha online yes ni ukuvuga ngo hari nabandi bantu ndimo nshaka kuba natunganya ishuri ryanjye riri ahantu runaka kubera ko hano mu Rwanda abantu batarabyumva ariko ndimo ndagerageza kuba nafasha urubyiruko nanakangurira n'urubyiruko wenda rutaramenya ibyo bintu kuba rwagira ute rwakora ubushakashatsi ejo muri ndimo nayo ndimo ndeba uriya mugabo ukina filime bamwita Papa Sava ejo bundi byibuze bamuhembye miliyoni hafi 38 kubera iki kubera yuko gukoresha social media so nokuvuga ngo uyu munsi urubyiruko rwa mu Rwanda kenshi cyane cyane hano muri Afrika dusanga izi telefone zacu ntabwo tuzi uburyo twazibyaza umusaruro ngo dukorere amafaranga so nokuvuga ngo akanakazi buri muntu wese yakora
mwavuze ngo ndu mujene ari hani nabagabo bemere kugakora ntaga ari ibintu bigoye kuko Jim Rohn yigeze avuga ijambo aravuga ngo go formula education will make you living but self education will make you fortune. Yes so kuvuga ngo ibingi ibi rero bisaba kuba wagira ute kuba wabyiga ntaga ari ibintu bigoye nanabashimira cyane uburyo muri avuga si ibintu mu byukuri nge nzabikora nge nyine nzabishobora aho nigeze gutuma inchuti zanje twiganye ndababwira nti mwaretse nkabigisha bino bintu ko nagiriwe amahirwe nge nabyizwe ngishwe by the way ariko ndavuga nti reka mfashe ba bantu twiganye ndimo barimo basuraguringa urabona kenshi hano muri Afrika batwigishije akazi kuruta kutwigisha iki amafaranga so nokuvuga ngo rero ibi ni ibintu ushobora kuba wakora ariko wagize ute wabyize ari nacyo kibazo hano cyabaye mu Rwanda abantu bakajya bajya mu bintu bagashoramo amafaranga batagize ute batabimenye iki batabishakashatse ubumenyi ngo babanze kubyiga so rero uyu ni umwuga ngiyewe nafashe ko nzakora kugeza ubuzima bwanjye bwose urakoze cyane kabisa uri umuntu w'umugabo pe komerezaho unatubwire ese niki gisabwa kugira ngo umuntu yinjire kuri aya masoko serije aho zatubwira amasoko meza kuri iyi si y'Imana aho ushobora kujya ugakorera iyo trading ukabona uwo mugati ibyo birayi bya buri munsi ndetse na ya fortune warutubwiye ese niki kibanze umuntu yabafite kugira ngo yinjireho kuri ayo masoko ese crypto nziza uyibwirwa niki so nokuvuga ngo wenda ndahera kucyo waruvuze Serije yarabanje kuvuga wenda kuma coin nyafrika wenda nka coin nyafrika nshobora kuba navugaho irimo ikura cyane niyo bita credit wenda kuba tuzakomezanya nzajye tugenda tubereka n'izindi bya bindi yavuga gushobora kuba waholdinga ukaba wayigura noneho nyuma y'amezi atatu nyuma y'amezi atandatu ukaba wagira ute wazayigurisha ukaba wabona amafaranga menshi so nokuvuga ngo rero kubijyanye no kuvuga ngo ese umuntu yakinjira mu masoko gute of course nuko ubanza kwiga mbere na mbere so nokuvuga ngo ibintu byose nuko uba waragize ute warabyize ukaba ubifitiye amakuru ibi ntago ari ibintu hari abantu bagiye bakora amakosa bakakujyana mu bintu utazi utanasobanukiwe ugapfa kuinvestinga kuko wumvishe ko birimo iki amafaranga gusa njewe rero iyo nigisha abantu mubo twigana nkunda kubabwira yuko mbere na mbere banza ushaka ubumenyi kuko nubundi no kugira ngo nzi hano muri kuri no YouTube channel yanyu nuko hari ikintu nzi so nukuvuga ngo rero ikintu mbasha kubanza kubakangurira no kugira ngo babanze bamenye igihe bakoresha umwanya wawe bafate biga nimba ariyo meet you ubonye ushobora kujya kuri YouTube ukaba wa downloadinga ibintu bijyanye wenda na crypto ukamenya amakuru ibintu byaroroshye turi mu gihugu cyiza kiduha internet so ikindi rero warumbajije ngo ese kugira ngo umuntu yinjire mu isoko ya byamusabye iki of course ibyo byose yamaze kubyiga so nokuvuga ngo iyo ugiye guhitamo crypto hari ibintu byinshi ushobora kuba wagenderaho so nurugero ibyo wenda Serije agenderaho areba crypto ntago ari ibyo ngiye ngenderaho cyangwa so ibyo ugenderaho ntago ari ibyo ngiye ngenderaho ariko hari ibintu biri common ushobora kureba umuntu ese ino coin ishobora kuba nayo tradinga ikama amafaranga so nokuvuga ngo ikintu cyambere ugomba kureba wari wigeze kubivugaho ku bintu bijyanye na token na coin so nokuvuga ngo coin kugira ngo ibe coin icyambere nuko yamaze kugera kuri exchange kuri rya soko ku buryo abantu bagira ute bayibona so nokuvuga ngo rero nanone kugira ngo wongere trading ya crypto nuko ugomba byibuze kuba warasomye no bigero white paper yayo bakamenya projects za company mu bigero ukamenya ese coin zakoreshwa ye izakora iki cyo ni cyambere bo wasomye white paper icya kabiri kureba total supply ese bakoze coin zingana iki ibyo byose ugomba kubireberaho ikindi ukongera ukareba na community so nuko wigeze kubivugaho hari ntavuga ko ari urubuga ufasha kwamenya amakripto ndetse n'aya ma exchange abagize ute wavugaga ibyo byose biba bifite volume yacu so wenda nidutangira gukoresha ama video twatangiye noneho kwinjira muri technical tuzagenda tubibereka so nokuvuga ngo ibyo ni ibintu ugenda urebera ese ya coin byibuze yageze kuri coin market cap gukurira ni isoko ligufasha kuba wagira ute wamenya iyi coin volume yayo biba biriho ukamenya total supply yayo ukamenya noneho n'amafaranga acuruzwa hehe buri munsi aho ngaho ni kuri coin market cap uvuga ngo coin market cap yo ni tuvuge wenda nka bitcoin kuko abantu niyo bazi cyane so nokuvuga ngo bura nka bitcoin ushobora gusanga hari cyo bita market cap ubwacu muzabisanga muzagenda mubireba ababizi so nokuvuga ngo uzasanga bavuga volume y'amafaranga amaze gucuruzwa ahantu
Bitcoin iriho hose kuri buri soko hose cyo nkuvangwa aho ngaho rero ushobora kugira ute kubireberaho none iyo amaze kwinjira nko kuri exchanger wenda ngiye nkunda gutradingira kuri Binance cyane na Bitforex cyo nkuvangwa iyo wageze n'ubugiro kuri exchanger ikindi kintu urebaho cyambere ni ya volume ese iyi coin mu byukuri na yinjiza amafaranga ngaye mu masaha 28 cyo nkuvangwa wenda kugira ngo ube wa trading coin byibuze coin uza trading byibuze ibasha kwinjiza miliyoni y'idolari byibuze mu masaha 28 byibuze cyangwa se amaethereum 100 amaethereum 2500 cyangwa se bitcoin 100 iyo coin byibuze ushobora kuba wagira ute ushobora kuba wa trading ibindi ni tekiniko kumenya chati kuba wamenya ese mu masaha 24 yazamutseho kangahe ese yamanutseho kangahe ibyo ni ibintu ushobora kugwagira ute wareba muri cyagiye cyose wamaze kugira experience urumva ni ibintu wiga ukagenda ugira ute usobanukirwa wafite n'umuntu kuguidinga akagenda gufasha ndumva hari ibindi byinshi cyane umuntu ashobora kureberaho ariko numva nk'umuntu w'umutangizi ari cyo kintu kwiga ikindi kongera kwiga kandi iryo ni ryo tegeko rya mbere kuko iyo wiga ibyo byose niho ugira ute rubasha kubagira ute wabimenya ufite none n'umuntu kugayinga biba ari byiza cyane yes ya reka twakire Serge atubwire se amasite ashobora kudufasha ama exchange ashobora kudufasha gufata izo crypto tukazihinduramo amafaranga yacu asanzwe fiat money ese zibaho cyangwa hari cyo watwunganira ngiye wenda kucyo nari Samuel yarambajije za crypto amafaranga wayakoreye nibyo ariko ukeneye kuyafata mu mafaranga afatika ibyo bita paper money hari amasoko adufasha muri ako kazi hari yo bita Kraken yego Kraken ubwo ugiye ku rubuga www.kraken.com wenda izo site turaza no gufata umwanya bazitunyurize kuri screen ku buryo abantu bazajya bazazibona nabo bagakora uwo ubushakashatsi hari indi yitwa OKOCoin hari yo bita Coinbase hari yo bita Bitstamp ubwo nyine ubwo ni ubwo tugiye kuri website ubwo ni www.bitstamp.com aho ngaho rwose bakwereka ukuntu za crypto wakoreye amafaranga nibyo muri crypto trading ariko ushatse kuyashyira mu madolari mu mayero mu mapoundi izo ngizo niyo masoko abitworohereza niyo hari nandi menshi ariko aya niyo yibanze ku donc nashoboye kubakusanyiriza ya murakoze cyane Samuel ayo reka hari ngira icyo nkubazo ayo ma exchange atanga na za ATMs amakadi ku buryo ushobora guhita ufata cash zawe ukazishyira muri fiat money ubundi ugahita bikomeye wenda n'abasoma ejo bundi wenda mwunganiye gatoya urabona nka biriya bihugu byateye imbere za wenda hano iwacu muri Afurika hano tuzi ku bintu bya crypto trading ni za South Africa za Nigeria hano kuvuga ngo hariho abaha ama ATM ukaba ufite n'urugero Bitcoin ukagira uti hakaba ari n'icyuma ATM machine muze kujya kwenda kuri crypto news abashobora gusacinga kuba kuri Instagram muraza kubona abagenda bakishaho ngo ni cryptonews.com abantu bashobora gusacinga kuvuga ngo aho ngaho nasomye nsanga maze gusakaza hafi 6,680 zama ATM machine ku isi yose mu bihugu bitandukanye za China za England cyane cyane ho ni ibintu byo bizwi ko binakoreshwa cyane cyane nk'ubu ngubu ushobora no nka Benz barasinyanye kuba na blockchain uburyo ushobora kuba wagira ute watumiza imodoka yawe ufite iki ufite ufite Bitcoin ukaba wagira ute ukaba wa trading ukaba wakishyura bakaguha izo modoka hanyuma ukishyura amafaranga yitwa Bitcoin kandi mu byukuri arayikora na buhanga kuko nk'ubu ngubu wenda n'abantu bakunda imikino nandi mu cyomejo bundi ero igiye gutangira bashyizeho uburyo ushobora kuzajya wishyura Bitcoin ugura tike yo kuzagira ute yo kuzareba igikombe cyayo urumva rero ko ari ibintu biri kugenda bitera imbere biri kujya muri aspect zose z'ubuzima ku buryo bose kwisanga cyane rwose kuko nk'ubu ngubu nk'ikipe ya Barcelona nayo irashaka gushyiraho coin yabo yitwa BAD ni ukuvuga ngo niyo bazaha abafana babo kugira ngo babe bagira ute bajye bayikoresha bishyura amatike n'ubwo buryo bwose
tekinoloji kugenda girute yoroshye ibintu. Yes. Numva ko ni ibintu byiza. Numvise ngo n'umihugu duturanye bagura imodoka Japan rwose zikaza kandi bakoresha. Arakavuze mita ndibuka neza muri Uganda hari company yitwa Nairwan Academy. Bagize gutya bashyiraho promotion baravuga bati imodoka zacu twazigurishaga $500 by'idolari kuzamura ariko ushobora kubona imodoka ku $300 by'idolari $200 ukabyishyura cash $200 by'amadolari ariko ikindi $1,000 ukakishyura muri coin urumva mu byukuri cyangwa se muri crypto bashyizeho crypto runaka barayimensioninze ariko ugiye kuri Chris ugakora search kuri Nairwan Academy waza gusanga koko iyo promotion y'uburyo bwo kugurisha amamodoka bemera cash ariko bakemera na crypto ubwo buryo nabo bagufite urumva ko ni très intéressant cyane rwose ah reka ese nka philosophy ya trading ubundi utunyireyo mo nko muri make njya numva ngo you buy at low price you sell at high ibyo bintu ubundi iyo philosophy teye yes no kuvuga ngo nubundi nkuko nabivuze ni ibintu wiga so nuguvuga ngo iyo tuvuga tributo twumve ko ari nk'ubucuruzi uno dusanzwe tugifite tuzi ano ma forex kuko naho habamo amapeya nkuko uyibona wenda amanyarwanda muki mu madolari ukabona amashiringi muki mu madolari amashiringi mu manyarwanda so nuguvuga ngo rero nubundi nabyo ni nkabo uko byo biri digital nyine bi bidafatika. So nukuvuga ngo hari muri forex yo ujyana amafaranga afatika bakongera akaguha afatika. So nukuvuga ngo natwe ikintu tuba twe exchanginga nkuko Serge yabivuzeho ku kintu kijyanye n'ama exchanger nukuvuga ngo urumva izo exchanger ni nk'isoko twe exchangeraho iki y'amacoin runaka. Wenda dufate wenda n'urugero nka pair ya Ethereum Bitcoin. Tuvuga ko wenda izo nizo zizwi cyane. So nukuvuga ngo ikintu gukora iyo wize hari ibintu hari bimenyetso bo waramaze kwiga bikwereka ibyo twita makendozi wenda nitumara kugera ku matekiniko tuzagenda tugira ute tubasha kubirebaho ibimenyetso bikubwiye se nagura ryari nshobora kuba nagurisha ryari so ni ukuvuga ngo ubifate nk'ano masoko tubifate nk'ano masoko yo asanzwe ku buryo n'urugero nshobora kugenda nkagura n'urugero imboga mu isoko runaka wenda hano mu nkengero za Kigali ntaza kuzigurishiriza wenda hano kuri ku isoko rya Kigali ni ukuvuga ngo mba naziranguye kuri make ntaza kuzigurisha kuri menshi ukabubonyemo ibirayi so ni ukuvuga ngo rero niko bimeze rero no nahanga ni ubucuruzi busanzwe kuko bwo ni ubucuruzi noneho byo cyiza cyabyo munihute kandi noneho iki kintu cya kributo nuko narebye nasomye iriya MPesa yo muri Kenya ijya kuza abantu nabo bayumvaga ku buryo n'abazungu bibaje ese ni gute umunyafurika ashobora kugira ikintu nk'iki ngiki umuntu ashobora kumwohereza amafaranga ku buryo no muri Kenya babirwanyije avugutse ni mwohereza amafaranga akaza kuburira mu kirere ntimuze kubimbaza ariko niko guverinoma yagize ute yavuze ati amafaranga n'uyohereza akaza kuburira mu kirere ntimuze kuyambaza so kuvuga ngo rero natwe ibingibi nabyo ni amafaranga kuko n'ubundi ugiye kwinvestisa mbere na mbere utanga amafaranga tuvuge nko kujya kubitsa kuri mobile money amafaranga yawe ugahereza umu agent none akayakubikira akagweza zira foto ahubwo icyo kintu wenda abantu banakibaza ntaguciye mu ijambo ko umuntu aba afite amafaranga afatika hano mu Rwanda reka batire kuri make ya wenda nk'100,000 umuntu ashaka kwinjira muri ako kazi ka crypto trading watufasha bigenza gute abafite aya paper money birangira yacengeje hehe kutacengeza muri telefone cyangwa se bikarangira aje kwinjira muri ako kazi kuko turimo turumva ari akazi gakorerwa online ngo bikaza kurangira wungutse ariko ntabwo turimo kumva ukuntu paper money turi buzihuze na digital yego mwadufasha aho ngawe so ni ukuvuga ngo nicyo nari ngiye gutangiraho mvuga urabona nka mobile money hari umugabo w'imuhanga bavugaga yuko uyu munsi ari mu baherwe ba mobile money kubera ko yumvisha amakuru bwa mbere akaba umushyahoda so ni ukuvuga ngo uyu munsi transaction zikorwa n'urugero kuri mobile money hari percentage agira ute abonaho so ni ukuvuga ngo ni ukubera iki rero natwe ni amafaranga afatika duhereza abantu bacuruza bitcoin hari abantu hano muri Kigali bacuruza nko ku kibuga cy'indege hari n'andi mazina menshi hano mu mujyi ashobora guhacuruza bitcoin so ni ukuvuga ngo nicyo kintu ugura nko gufata aya mafaranga ukayeza umu agent wo kuri mobile money akayakubikiza akagwa zira float ukaba ari z'ubutunzi so ni ukuvuga ngo hano bitandukaniye rero na n'ibindi bya crypto trading nuko yo ya za float yaguhaye
uzikoresha zikazamuka mugiye n'urugero zira forte n'urugero z'amafaranga ya mobile money n'urugero zo ukuyabitse ni kuyasanga ndetse niho giye kuyabikuza bagirute baragukata ariko hangahaho iyo wabyize urayakoresha ukagenda ukagura hasi nabivuze ni rugero nimba ufashe uguze bitcoin umpa amafaranga afatika ngiye nka ziguhereza mu rugero wowe uragenda urebe n'urugero ethereum ufate ya za bitcoin waguze ibihumbi 100 byawe ugende urebe n'igiciro hano cya ethereum kigeze muri ako kanya so nurangiza ugurire hasi of course warabyize nakunze kugaruka ijambo kwiga cyane niryo zingiro cyane so nokuvuga ngo ukamenyaho ndagurira hasi none nze kugira ute nze kugurira hejuru nze kugurishiriza hejuru yes nuvuga ngo za bitcoin uze exchange imze miki muri ethereum ubwo buguze iki uguze ethereum kuko ari gufata amanyarwanda ukayagura miki amadorari so nokuvuga ngo rero za ethereum uguze urabuze ibitse n'urugero nuwongera kuza kumenya ibimenyetso byo kugurisha yazamutse wongera ufate za ethereum n'urugero uzigurisha nanone muri iki muri bitcoin so nokuvuga ngo urumva uraba wungutse ako rero nakazi ushobora gukora mu minota 15 wenda itukomeza kubyiga abantu tuzagenda tunasobanurira tuzabasobanurira ese nshobora gutradinga mu gihe kingana iki mu minota 15 ukizana nakundiye crypto trading nuko yo noneho no muri weekend wa tradinga isaha iyo ariyo yose waba ufite akazi ushobora gusettingamo order ukavuga uti reka nshiremo baze kumera kuri kino giciro cyaza kugerwaho bakaguhamiza amafaranga ukaza kuyasanga muri ya account yawe mu rugero kuri exchange runaka yes mbumva ari ubwo buryo noneho nawe wakenera kuzibikuza ukongera ukazinyohereza ngewe noneho ukagwa amafaranga agize ute afatika afatika kuko nubundi wowe uri bukomeze kuzikoresha mu kazi nk'umuntu wo mu crypto trader wenda icyo twabwira ndumva ubu bumenyi burimbitse buranaryoshye cyane hari abantu benshi bibazaga ngo akazi ngo gushaka akazi hano hirya no hino ariko biragaragara yuko niba umujene nk'uyu nguyu afite ubumenyi bungana gutya mwumvise n'undi wese wagira ubushake ubumenyi yabugira kandi bikarangira arimo kwikorera mu by'ukuri akoresheje iPad ye akoresheje telefone ye cyangwa imashini ye agakorera amafaranga akagira umusanzu atanga ku gihugu muri rusange kandi nawe ku giti cye akinjiza akava mu ruhando rwose rwabo twita abashomeri rwose pe ya ubwo rero urumva ko ibyo iki kiganiro cy'uyu munsi cyaryoshye ndumva nashaka no kubivamo ahubwo hari akantu bajyaga bavuga ngo we don't trade every day we trade when there is an opportunity ako kantu hari icyo wakabwira abantu so nuvuga ngo wowe utradinga n'ubundi uko nababwiye utradinga coin of course iri bwiki amafaranga se none baravuga ngo trade what you see not what you think sibyo wenda bishyize mu kinyarwanda dufashije abantu ni ugu trading ibyo ureba apana ibyo utekereza rwose aha ndabona hari abantu benshi bakunda kuza muri uno mwuga bafite expectation nyinshi cyane bavuga ati ndaje njye nkuramo miliyoni zingahe eshatu ku munsi hari umunyeshuri ndimo nigisha muri ino minsi yarambwiraga nti njye ndashaka gukorera ibihumbi 10 mu cyumweru kimwe ibihumbi 10 by'idolari kandi ubwo n'urugero yashoye n'urugero nk'amadolari 300 so nukuvuga ngo njyewe wenyine nk'umwarimu ndamureka wenda kubera expectation afite ahubwo nkakomeza kumugayidinga nkamubwira ati ibyo bintu rwose birashoboka ariko suzi icyo bigusaba so nukuvuga ngo akenshi twebwe tuza dushaka amafaranga kuruta kureba ikintu tugize ute dushaka icya kindi kizagira ute kizazana amafaranga so nukuvuga ngo rero ikintu ngiye numva kuri aho ngaho nuko wowe ugomba kugira ute stile uhongera ugira ute ugaruke kwiga ugomba kuba warize ukamenya ese mu by'ukuri iyo coin ndayitradingane ndayigurishane ibyo byose ni ibintu ugira ute ubugenda ukora umunsi ku munsi murakoze cyane abantu mu by'ukuri bamaze kumva ko iyi domain iriho kandi ifite n'umusaruro mwinshi nk'uko umujene amaze kubitubwira rwose fraterne turamushimira cyane ndashimira na mugenzi wanjye Samuel ibisobanuro byimbitse ndumva tubihawe ahasigaye wenda turaza guha n'abantu websites zitandukanye bashobora gukoreraho research nabo ubwabo cyangwa se ubushakashatsi hanyuma tubona tunabahishiye byinshi mu minsi iri imbere kugira ngo abantu bazarusheho kumva neza icyiza cy'iyi myuga itandukanye munsi twababwiye kuri
crypto trading ariko hari n'ibindi tubateganyiriza murakoze cyane reka mabwiza ukuri ari ndi musomejo gundi hari hari gikorwa kigiye kuba kibitavingi mu buryo ba mining cyangwa se bakora izindi coin abantu badukurikiye abantu baraza kureba navuga ati mugira umwete wo kumenya ibibintu kwiga basi ni utaza wenda ngo twe tukwigishe basi wowe ugende twebwe ikintu dushaka no kugira ngo dufashe abanyarwanda mu byukuri n'abanyafrika muri rusange ikindi mbandi mu kazi mbandi mu isoko tukunze kuvuga ngo nugushaka y'ibirayi ariko hano birenze n'iki naye ibirayi so nabwira uti mwebwe kuraje abantu mu trading wendi yo harving nayo wayikomozaho dusoza so kuvuga ngo iyo harving na n'uburyo bakora izindi coin no rugero nimba barakoze bibiheruka 2014 nimba mwarasomye amateka 2017 bitwe nigeza kugera ku 2020 so no kuvuga ngo rero nimba bara mining aga cyangwa se barakoraga nka coin n'urugero ibihumbi wenda 18 n'urugero nk'uno muri no myaka 4 zizagabanuka Nuvuga ngo nizigabanuka igiciro kizagira ute kiziyongera. Nimo ndeba abana list bavuga yuko Bitcoin ishobora no kurenga 2020 uno ejo bundi mu kwa gatanu. Ni minsi 100 kigiye ku. So navuga ati buri muntu wese kandi yo Bitcoin yazamutse yafekta andi makoini yose. N'amandi makoini yose agira ute arazamuka. So nabwira ati rero abantu mugure mu holding uyu n'umwaka w'amafaranga kuba crypto traders bose. Akoze cyane. Akoze gukungura ubumenyi kandi turakomeza kubibyaza umusaruro rwose. Sawa santa. So dushishikariza n'abantu gukomeza gukanda subscribe cyane rwose. Ndetse nakakazogera kamwe kagira amatwi. Icyo ngicyo ntabwo rwose abantu badufashe niba kibagiwe. Ukanda kuri subscribe na like kugira ngo erega ni inyungu zabo. Ni inyungu zabo. Akenshi dukunze kubivuga ngo subscribe akenshi tugomba yuko ari inyungu zacu ba nyira amacano. Ariko nabo ni inyungu zabo kuko bakeneye ubumenyi. Kuko nimba ari ari ishuri mwe mwakoze hari ubumenyi tugiye kujya tubahereza n'urugero. Nimba ari nka kabiri mu cyumweru cyangwa se gatatu ugenda umenye dushaka ko tubitangira tukabikora nk'ama episode. Tugatangira umunsi twaganiriye ku mateka yayo biki byose nabikora gute. Ariko hari nige tuzajya tukinjira muri cyane wenda turifuza ko nabantu bizagera nahantu abantu bazagiye baduha ubuhamya batubwire bati dere bya y'amakuru mwaduhaye meza twarabitangiye aka kazi tugeza aha donc bimeze gutya ariko twabanje kwiga nkuko mwabitubwiye ko ari cyo kibanze gutyo kuko twifuza yuko abantu benshi idomene ibagirira umumaro kandi bizakunda rwose dufatanyije twari kumwe na fraterne rero abamwifuza ubwo kuri cyano bafiteho contact bazajya bazibaza ubundi bakamugeraho ubundi akanabigisha ibirambuye ishuri riri kwigisha online ariko ndateganya yuko mu mezi atari imbere nshobora ndimo chat ibyangombwa ku buryo nakora n'ishuri rifatika tukagira hano duhuriye murakoze cyane sawa murakoze sawa.